Mwakaza nanone kuri Bas Life TV. Ino amwe mwiza mumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uyumuwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese aho muherereye mu bice byose by'isi, abari mu Burayi, muri Amerika, abari muri Australia, muri Afrika by'umwihariko mu Rwanda no mu Burundi mutwegereye ni inkunga ikomeye mamuduhaye. Turarebere hamwe rero ibintu birindwi byagufasha gutwita vuba igihe ugerageza bikanga. Abadamu benshi bamaze iminsi banyandikira bambwira mbagira inama z'ukuntu bashobora gusama vuba. Nagira mbabwira neza yuko gutwita n'umugisha, kubyara n'umugisha, ariko abadamu benshi hari igihe babishaka kuvuba babyara basama ntibikunde. Ese mujya mutekereza impamvu hari icyo gisho yigeze nakwigishaho mu bizimwe mu mpamvu zituma abadamu benshi cyangwa se abakobwa bagishaka bashaka gusama ntibikunde, by'umwihariko abantu bari barimenyereje gukoresha imiti iringaniza imbyaro? Nago ushobora gusamira igihe ushatse iyo wabyimenyereje. Bamwe bajya bakora amabanga y'urugo igihe kitageze, bamara kuyakora bagahita barya ibinini kugira ngo mbese niba irinda yinje ihite ipfa. Nago ari kenshi umuntu ahita asama igihe abishakiye. Ariko noneho nimba ntabyo wigeze unywa nta kintu wakoze, hari ibintu ushobora gukora noneho bikagufasha kugira ngo ugere ku ntego yo kuba wabasha kugira umwana. Turifashisha igitangazamakuru cya Yuhil. Buriya mu myaka 35 mbere y'imyaka 35 ubushakashatsi bugaragaza neza ko biba byoroshye kuba umuntu yatwita, ariko iyo birengeje biragoye. Ndetse n'ugize umugisha agatwita abasha kubyara umwana ufite ubusembwa, arizo ujye tujye tubona yuko abana ngo bafite za syndrome zitandukanye. Ubwo rero ubushakashatsi bugaragaza neza yuko mu mwaka 84% by'abadamu batwita iyo babishatse, ubwo abasigaye nago bikunda. None mu myaka 2 92% nibo batwita igihe babishatse, 8% basigaye nago batwita igihe babishakiye. Rero menya ibintu byabasha kugufasha kugira ngo ubashe gutwita igihe ushakiye. Ikintu cya mbere muri biriya birindwi navuze, menya umunsi w'imitsi y'uburumbuke. None umenya n'umunsi none w'uburumbuke kurusha iyindi ariyo twita umunsi wa ovulation. Kumenya uwo munsi biragufasha. Twari twarabonye muri video imwe uburyo ki ushobora kuringaniza imbyaro ubara. Bivuze rero ko abantu bose nago iminsi umunsi wa ovulation nago abari umwe. Nubwo waba ufite iminsi 28, ufite 24, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32 kugeza kuri 40 bitewe n'umuntu aba twita irreguliere, abadamu mbese bagira ukwezi guhindagurika, ni ngombwa rero ko muha agaciro ibi bintu. Ni ukuvuga ngo abadamu bose aho bava bakagira bahuza iminsi 14 nyuma ya ovulation, ariko iminsi ibanziriza ovulation biratandukana. Reka noneho twirebere ibintu bibasha kugufasha kugira umenye yuko ugiye kwegereza icyo gihe cy'uburumbuke cyangwa se igihe cya ovulation cyangwa se mo kimwe ku munsi wa ovulation. Hari ibintu abantu babasha kumva. Ikintu cya mbere nuko ugomba kubuzi neza ko buri kwezi ujya mu mihango. Ikintu cya kabiri ujya wumva amabere yabyimba byimbye. Icya gatatu ubasha no kurwara umutwe. Icya kane ukunda kumva mudu zawe zihindagurika, imishiha n'ibiki byose. Ikindi kintu gikurikiyeho ni ubushyuhe bwiyongera, temperature y'imyanya y'ibanga iriyongera, ndetse muri no minsi ni naho umudama kenshi abakeneye gukora amabanga rwo kurusha indi minsi yose. Ibi rero ni byo bintu ugomba gucunga cyane, kumenya umunsi w'uburumbuke n'iminsi yibanziriza. Bitewe n'umuntu ushobora kugira ovulation ku munsi wa 14, noneho muri uwo munsi wa 14 ubu indi minsi ubasha kuba wasamiramo ukaba wenda basha kukugera ku minsi wa 10 kugeza ku munsi wa 14. Ubwo rero hari video nabibyigisheho ndayisubizaho kugira ngo mashe kuyumva, umenye ukuntu muzajya mubasha kugenzura iyo minsi. Ikintu cya kabiri, menya uko umugabo wawe ahagaze, niba afite intangagabo
hari abagabo twabonye bagira ibibazo mu mabanga y'urugo mu gihe cy'amabanga y'urugo ngo agira ikintu gisohoka agasohoka icyuka noneho zikaba ejaculation retrograde zikaba zasubiyeyo inta nono ari amatemba buzi ntasohoka ahubwo agasubira yumva ko nabo ushobora gutwita ubwo rero ikintu kigaragaza ko umuntu mugabo afite ubuzima kuba yatera inda ikintu cya mbere ni uko inkoni y'ibyishimo ye iba ikora neza agira erection nziza bamwe bafite inkoni zigwa vuba rero bafite ikibazo gikomeye cyane inkoni rero igomba kuba itinda itagwa vuba icya kabiri akora penetration nyayo atari yayindi ahatiriza inkoni yinjira neza kuko ifite amaraso yuzuyemo nta kibazo rero niba bigorana muri penetration umugabo bikamugora kwinjira bivuze yuko ni ikibazo gikomeye cyane yuko no ko yatenda iraguye ikindi warebaho ni ukureba neza yuko izo sperme cyangwa se ari amatemba buzi yasohotse kandi yinjiye ryari yinjiye muri vaje yinjiye mu ya myanya yibanga y'imbere y'umudamu ikindi rero nibyo byose utabibona mufata akaboko mugende kwisuzumisha mujye kwa muganga nawe bamupime ikindi kintu cya gatatu ugomba kureba ugomba gukora amabanga y'urugo inshuro nyinshi zishoboka buri munsi nagubara iyo ushaka kutwita nagubara buri munsi wawe ukabije ugasiba inshuro imwe byongera amahirwe nabyo yo gusama ikindi rero nanone muri icyo gihe rero gukora amabanga inshuro nyinshi ugomba kureba iminsi itanu mbere ya ovulation n'iminsi ibiri inyuma ya ovulation se cyangwa se n'itatu ubwo rero ni ukuvuga ngo amabanga yo mugomba kuyakora kenshi gashoboka hari abagabo batajya baboneka mu mago noneho abagore bakabatumira gusa mu gihe bakeka ko bafite iminsi myiza bitewe na stress y'umubiri uko umubiri w'umudamu ukoze bibasha guhinduka none iyo wamutumiriye ugasanga ahubwo nicyo gihe utabasha kujya gute kuba wasamiramo icya kane rero ugomba kwitaho ni uguhindura iki imirire ibiryo rero nabyo biri mu bintu bifasha mu gihe cyo kuba umuntu yasama neza ni ukurya ibiryo by'imbaraga ibiryo bifite ama proteine ibiryo bifite ama vitamine ahagije byose umubiri rero witegura kwakira umwana iyo ubasha kurya ibiryo byiza ibi byose ngenda mba bifasha abadamu no kugira ngo n'imyanya yose imyibarukiro cyangwa yibanga ikore nibyo umugomba kurya kenshi gashoboka nono ikindi cya gatanu menya niba nta ndwara ufite zikubuza kuba wasama hari ibibyimbo umuntu ashobora kuba afite mu mutwe hari ibibyimbo ushobora kuba ufite muri nyababyeyi ibyo twita miyome hari ibibyimbo ushobora kuba ufite muri overe cyangwa se mu dusabo tw'intanga tw'umudamu ushobora kugira ama infection yo mu myanya y'ibanga ushobora kuba urwaye diabete ushobora kugira hypertension ibi byose bituma utasama ni ngombwa rero ko ubigenzura kugira ngo noneho ubashe kuba wasama igihe ubishakiye uko ugomba no kujya kwa muganga bakagusuzuma ubwo rero isuzumishe kugira ngo umenye uko uhagaze ni ngombwa rero kugomba mbere yo gusama ni ngombwa ko wisuzumisha kugira ngo urebe uko umubiri wawe witeguye kwakira umwana cya gatandatu rero niba unywa inzoga urazihagarika kuko nazo ubwazo zikuramo inda umuntu ukunda kunywa inzoga nyinshi inda ishobora kuvamo ntunabimenye ko wanayisamye urumva niba inda yafashe uwo munsi ikakikayitivamo ntushobora kubimenya kubera ko inda y'umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri ni gake wabimenya yuko iyo nda yagiyemo ikindi rero cya karindwi ni ukureka itabi naryo ikuramo inda noneho cyangwa se kimwe inda yaba yanagiyemo umwana akazavuka afite ibice bimwe na bimwe bidahari ubwo rero nshuti yanjye ni ngombwa kuha agaciro kino cyigisho mudamu ari wese ugishaka ushaka guhita abyara ushaka guhita asama ibi bintu ugomba kubiha agaciro hari n'abadamu n'umugabo bajya inama bakavuga bati reka tubaze twisuganye twitegure umwana mukazamara imyaka itanu ni ngombwa rero yuko ibi bintu byose uko ari birindwi ubiha agaciro niba ushaka gusama ibi bintu rero birafasha kuba byafasha ku mudamu ufite imyaka iri munsi ya 35 cyangwa se n'imyaka iri munsi ya 35 ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira mu byo ntavuze yandikiye muri comments niba uri mushya kuri channel kora like kora subscribe cyangwa se abone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho nshuti n'abavandimwe ibyo byiciro kwa namwe kuko nagiye dufate uyu muhwe naho ubutaha muri video ikurikira bye.